Jeni mukunzi wanyu mako ndaje rero kugira ngo tuganire kandi tuganire nyine urumva indirimbo natangije rega mako naho naragwanaga mako nta kintu kinshimisha nk'iyo ngeze ku kintu nshaka cyangwa nkabona ijambo nari mfite birasotse ndagize ngo rero mukomere kandi mukomere cyane mwese aho muherereye mu mpande z'isi abaherereye hariya nyine hariya mpora mbabwira hari abambwiye ati mako wakabije aturavuga abantu bose ukavuga hose ariko ntabwo ushaka kuvuga imatare abantu b'imatare ndabaramukije rwose numve ko mbazirikana ndabazirikana hari abantu b'imatare narinzi hari nk'umwana twiganaga yari umwana muto cyane iyo mbabwira iby'inkotanyi mfite ipica mbi ku nkotanyi nta pica zishobora kumpereza ku nkotanyi hari umwana witwaga Joel abantu twiganye mwese muramuzi yari umwana muto cyane wavukaga imatare tujya mu biruhuko Joweri bajya gutashya inkwi n'abandi bana ngo mu ishyamba ryari aho ngaho niba ari rya leta niba ari ry'ibiki ntumbwire none ngo hari abana bari bari kumwe baravuga ngo babonye imbunda baragenda bibwira abasirikare nabo ati reka da ati nta wundi wayitwaye bashakaga se wa Joweri umwana yari afite nk'imyaka 12 ibaze imyaka 12 12 13 gutyo karakana gato cyane rwose umwana bamushyize muri gereza Joel ni bukibaho rwose wumve ko ndakwibuka ndakuramukije rwose wumve ko ntabwo nakwibagiwe abantu b'imatari rero mwese ndabaramukije sanyarushishi mwese ndabaramukije abantu sanyakarenzo mwese ndabaramukije zamushaka ndabaramukije ariko ni ibintu bibabaje biteye agahinda muri hari abantu nibagiwe abantu bo kuri njambwe mukomere namwe ndabaramukije ndumva rero ntabwo ibintu by'inkotanyi sinabivuga ngo mbirangize igihe mako ibintu by'inkotanyi nta kugira ngo umbwire ko hari ikintu kizima inkotanyi zakoze simbizi kugira ngo ukuntu keretse niba akabarebaje akadiformatinga umutwe wanjye kugira ngo numvise ngo azi kubikora ariko simbizi ko sinzi ikintu yabakoresheje kiretse afashe ubwonko bwanjye akabukuramo wenda se agashyiramo ubwitungo kiretse akize mu bwinka ubwo murumva ko rero abantu b'imatare namwe nabibutse n'abantu bo mu buzi hariya hepfo mwese za mushaka mwese ndabaramukije kwa bakosima ndabaramukije bantu bo mu bushenge mwese ndabaramukije wumve ko ntabwo nabirondora ngo mbivemo abantu bo mu kibingo uvuye hariya ku ntuze kuri uvuye mu buhinga mu kagana za mubumbano ndabaramukije mwese ubwo rero urumva ko mako nta pica nziza afite ariko indirimbo nari ntangije iravuga ngo abakozi b'imana twababuriye irengero turabona abapagasi bakorera umuntu umwe abapagasi turababona ko urebye nk'ibintu byabaye muri kangondo za kibiraga ni abapagasi bafite uwo bakorera
kuko ntabwo ufite umutima muzima umutima w'abantu ngo umbwire ko ushobora kugenda ugasenya ibikorwa by'abantu bikoreye bavunikiye nta rukiko rutegeka ko ibyo bintu bisenywa abantu bakiri mu manza abantu bafite imitungo yabo bemerewe n'itegeko abe mu mutekano twababuri irenge turabona bapagasa abapolisi n'abasirikare n'abapagasa ntabwo none se waba utegekwa na kabarebe ari guha amategeko bikagenda bite mumbwize ukuri nama turabona abapagasi bakorera umuntu nta ukora umwe n'igihugu hari nta bakorera rekada abapagasi ariko cyane cyane ikintu kinzanya ngaka kanya hano buri gucya amasaha yagiye ariko ikinzanya hanga muri aya masaha no kubera iki hirya y'ejo ndamya ko mwageze ku isabato aho ngaho ijuma narategereje ngo numve ko hari umushehe wavuga ngo ibiki biki rekada hari abakozi b'Imana mbona hari amateka hari SOS abo ngabo bavugije induru n'abandi bameze nk'uko nguko hari amashene amwe namwe ndakurikira bivanye n'umwanya mba mfite ariko hari papinga kuri telefone yanjye nkabibona nkavuga nti reka ndebe bibiri ndibaza aba bayobozi b'amadini ikibazo kiri hariya barakibona cyangwa ntacyo babona kibashaka ni amaturo imana yakunyeretse uko hari ibigiye gukoreka kuri wowe ngicyo kintu barisha ariko mbibaza none nk'abasilamu ntabwo mbyumva n'aka kanya sinumva ukuntu abasilamu binjiye mu mujyi umwe na FPR ntabwo kuko ari ibintu bitinjira ari ibintu bitinjira mu idini ya Islam niba nta n'umwe ushobora kuvuga kuri kariya karengane aya ni amadini cyangwa n'ibifotokopi dufite hari abantu hari abasilamu rwose n'inshuti zanjye bari hariya mu bugarama muri site ndabaramukije abantu mwese muri hafi aho ngaho kwa bakunda ukize kuri sitasiyo ndabaramukije abantu mwese muri aho ngaho hafi no kwa mwamwanza ndahamya ko bashenye ariko kuko niba bashobora gusenya kangondo bagasenya amazu akomeye ku macumbi kwa mwamwanza narahabaye igihe kitari gito ndabaramukije abantu mwese muri mu misufi ndabaramukije rwose mwumve ko mbaramukije kuryanka na mwese ndabaramukije mwumve ko ni ka gahungu kanyu ndabaramukije abantu mwese mukoraho kuri farumasi niba zikibaho ndabaramukije abantu mwese muri aho ngaho muri karitsiye siramike mwese ndabaramukije mwumve ko mbaramutsa kandi hari n'abasaza mba nibuka usibye ko ibi bigoryi iyo mvuze ngo ndamukije umuntu ati buriya barakora ntabwo nta muntu uzantera ubwoba nzaramutsa abantu nitaye kuri ibyo ngibyo ndamukije abantu kuri tripartite niba ikibaho ntabyo nzi ndamukije abantu rero hari umusaza witwaga Eliza Fani nawe ndamuramukije basomana ndabaramukije bose bumve ko rwose ndabibuka ba Willy ndabaramukije mwese mwumve ko rero mako ni wa wundi ntabwo ahinduka mwumve ko mbaramukije ariko kandi nibaza hari ahantu hari abasilamu benshi ibintu bikorwa na Islam iceceke abapasiteri bo ntabwo nshobora kwirirwa bataha umwanya abapasiteri b'abandi bo bateka mutwe andi bazakagura ngo ngiye kugusengera ngo arebe Imana yanyeretse oya ntabwo nshobora kubera ikintu ari indirimbo nayo nyishyizeho nuko njyewe narabibabwiye inzika mfitanye na FPR cyane cyane mu madini nta muntu ushobora kuyihanagura mu bwoko bwanjye ko nababaye nkiri muto barambabaza barampemukira nababwiye ko inkotanyi zanjye zinkoni ijana n'izindi ndamya ko imyaka cumi n'ine ntabwo ari bwuzure neza mu nyuma rero mu matora 2023 nabwo bati reka da bashaka gutorotira ababyeyi banjye nta wundi bashakaga yemwe muhagurikire twagira mu matora biki muri murangi wa baramufunza mukize mu gasho kandi muri mura wanjye ntabwo yabaga muri FPR ntiyabaga aho ngaho yabaga muri PR abarafunzwe yewe rero reka da ababyeyi ati ibi bintu mwagiyemo ni ibiki
ababye ntibashobore gusoma ko ibyo bintu ari ibintu byakozwe bo bakabona nitwobwa ariko bashakaga iki ngo imbebe iryo muhini yototera iki isuka bango ihera ku kantu gato ishaka kujya kugikomeye nico bashatse kuvuga nubona akantu ibintu bitangiye ni ruto umenye ko harahandi biri kwerekeza nuko rero barabipubliya muri centre babanyamadini yo bambabwira ngo FPR naba pasteur ba FPR simbizi niba ijuru bakorera iryo FPR izabubakira cyangwa niba ari ijuru gyuhora nyiribiremo nuko rero inkuru ibakimomo yo baba nitwa babwiye babana ba wa musaza reka da bose ni intera hamwe bose bakorera twagira mungu bose reka da ntabyo tuzi ariko ababyibo ntibamenyaga ko aribo bari gusha gende nyamaze kubibona noneho agashinyaguro mubyeyi wanjye ari muri zandorerezi nari indorerezi bari ibyumba by'amatora ntumbaza naragiye gutora koko kubera ko ibyo bintu bari babivuze ninjira mu cyumba cy'itora ngiye gutora kwitwagira mungu igipapuro barakinye akabazana ikindi bazinze ntera igikumwe ndisohokera ndagenda reka buke rero buzake mu gitondo ngo ngiye ngo gusenga ngo ku isabato kumbe dema iba abantu ubona babwiriza ariko nabateye umwako kandi nzakomeza nkubatera agahinda nagize ubwa mbere nabonye mama arira sinigeze mbona mama arira sinigeze mba ahantu abantu barwana cyari ndi abana bavuze induru ngo se na nyina barwanye ibyo ntabyo nigeze mbona iwacu nuko ku isabato rero baratangiye ati ubutegetsi bwacu twabuhawe n'Imana ati rwose hari abantu bameze uku ati haraba ariko uwo bajombaga ni muzehe wanjye ngo eri ngo yari afite abana ngo bakigira mu bindi bintu ngo ntibakire kugicana igicana kandi gukira ni FPR ntabwo nshobora kwibagirwa n'umunsi n'umwe nshagura ngaseka cyangwa nkaganira ariko ntugire ngo narabyibagiwe nuko rero izo nkotanyi zidasa n'izindi zirabwiriza ariko ziningura yakurinde ku mubyeyi wanjye niho navanye indirimbo rero niho navanye indirimbo ntabwo araho gusa sigiye gusa ni abantu benshi cyane bagize ibibazo ni abantu benshi cyane bihishe mu idini mukagenda mugatura mukagira gute cyazi ko muri kumwe n'ingambanyi nyoro icyo gihe nafashe umwanzuro n'abandi iyi ntabwo ari idini ngomba gusubiramo nigira muri isilamu ngiye muri isilamu bo abapasiteri bakora inama ngo bari kumpamagaza ngo ngaruke oya ntabwo nshobora kwibagirwa ko wenda se nagiriye ibihe byiza muri iryo dini hari ibindi byamfashije ariko no nabonye uko n'abapasiteri bafungwa muri iryo dini bagambanira abandi baricwa abandi bagirirwa nabi babikorewe n'abapasiteri ntabwo ndi kwanga idini ahubwo ni uko abayobozi b'idini bataye umurongo idini ntacyo yari itwaye ibyo nabibayemo badashaka ko twihango bariya bana bo kwa mutama ngo gute ngo umwe ngo atsinda n'undi agatsinda ngo bakiga bose ngicyo icyababazaga dukinagaza ndabyibuka n'umuntu wo mu muryango yambonye niviri i Burundi nari mvuye kunyangaza no kwa kundi umuntu aba sinabisobanura gute naho bimbi inzahabu barabizi ngo wowe ngo twabonye Kongo ngo mwebwe ngo mushyigikiye twagira mungu ngo kandi muri uyu murenge ngo nta muntu ugomba gutora none umurenge utekerereza umuntu umurenge wose ugatekereza bimwe mu murenge mwese mwatekereje ko muza gutora abo bicanyi ariko mu murenge hari ababuraye hari abarwayi nimwiza mutekereza kuri abantu ngo mubafashe mube mu kintu kimwe ku nyungu zanyu gusa nibiro turi kugenda tuburana ntabwo ari iby'uyu munsi ntabwo ndakantu gaturumbutse ejo ngo ndaje ngo mvuge oya emisiyo yanjye ni iyo ubwo rero ikintu mbabwira kimwe
ntabwo tugomba kumaranira ikintu bita amadini. Idini riri hano mutima wawe ntabwo ari ukwirirwa wifunze ngo ni ku isabato rekareka. Nazindukaga numvira radio narinje kuzapfa n'umubyeyi wanjye ati wema ko ati kubera ikiti ni ku isabato gute rwose umunsi mweranda umunsi mutagatifu dasa n'inyindi gute wumva makuru ku isabato barashe ntiwakwiruka uri mpunzi ku isabato munakavuga ati nyamara babicanye bageze hariya ntiwahava kubera ko ari ku isabato ngo musenge kugira ngo ngo iminsi y'intambara n'iminsi y'imbeho bitazaba ari ku isabato iminsi yo guhunga n'iminsi y'imbeho bitazaba ari ku isabato uwo murongo ndacyawibuka kubera iki kubera ko nta cyabikumira gera narebaga ibintu nkumva ibindi ngahura n'abanyeshuri ku ishuri nkareba impfubyi nkareba bapfakazi nkareba ukuntu abantu bapfa nabi n'abangiye i Kamembe nigire kwa Mujyomba hariya hepfo ukuntu uze kuri ugana kuri prefecture mbona imfungu ukuntu zifashwe abantu bagenda bacumbagira babajyana kubaka ama etage ntibanabahembe byose ni ibintu byanjyaga mu mutwe abana bataga ishuri kubera ko ababyeyi babo bafunzwe ntiyarangiza akambwira ngo sinumva amakuru natangiye kumva amakuru ndi muto cyane nakurikiranaga amakuru kuva inkotanyi zahagera tukajya i Burundi tugahunguka tukagira gutanu kava muri Kongo ukagenda gute amakuru narayumvaga mfite imyaka icumi niyo mpamvu nta kintu wapfa kuza ngo urambeshye ku isabato rero bikaba umunsi w'intambara ntabwo ugomba kumva amakuru imvo n'imvano ntabwo ari kunjyana mu ikariso narumva amakuru kiraze kubera iki nararebaga nabonye ko zari maguye abantu kintu cya mbere mbabwira ntabwo ijuru n'imana bivanaho umuntu ubumuntu cyangwa bugure gutekereza umuntu reka adakwisaba tu ntabwo wajya kugira amatungo nyamara we wariye hari ikintu nari narahakanye ntabwo ushobora kundisha ibiryo bikonje nta mayikorowevu ufite nta biki ngo ndaza kurya ibiryo bikonje oya nta mwotsi ariko imitima yabo ibi byo bari kubwiriza ko bari kugambana uko batumwe na FPR ntibabyibagirwa murumva ntibabyibagirwa ariko umuziro reka ni ukugira akantu ukora ibyo byose ni ubujiji bw'abirabura nk'ibyo bintu wabibwira umuzungu yahita abona ko uri umusazi wasaze kutanakomeye mu mutwe ndabyumva ko niba ushoboye kwitegura iyo sabato koko ko udashaka guhugira muri ibyo bintu kandi ari umunsi wariye amasengesho yawe ndabyumva ariko ntibibe ibyo gusa ibi byose urabikora icyo akaba ari ikibazo rero ubu ndi kwibaza hari abapasiteri nabonye nsanzwe nziho ko bakora umurimo ariko ndi kwibaza ejo ko bunakeye aho ngaho iwanyu muraza kubirebesha amaso gusa murekeraho ntimugire ikintu muvuze nicyo cya gishushanyo rero mwashyizwe imbere ngo mukiramye nicyo cya gishushanyo mugiye kukubamira muvuze amakondera ngo n'amabubura mucyunamiye mwararangije kuba iyo mutaza kuba mu mwana cyunamiye ntabwo abantu baba bicwa buri munsi bashimutwa buri munsi abantu barengana buri munsi ngo muraho ngo muri kubwira abantu ubutumwa bwiza bwahe ahubwo nimufunge mureke tubabwire ntabwo byigwa ni impano ni umutima naho ibyo abarongozi ba ekereziya gatolika byo ntabyo navuga kuko birarenze ntacyo navuga umupasiteri arajya aho ngo wabundi ngo yibuka amateka yo kuva muri 59 gusa ni umusaza
ntazi ko abantu barenganije abahutu barenganije abatutsi bacinitse barenganije ahubwo arajya ngo akaba ngo nguzi ukuntu ngo baduhoteraga mu ishuri uri pasteri udashobora byibura no gushyira abantu hamwe yumve ko icyo kintu biri muri kamera ya muntu ahubwo ari gucagura ari gutandukanya abantu warangiza ngo ari ibintu uje kumbwira hari abantu benshi cyane mbona nkabona abantu bagiye mu misa baragiye baragabutse baragiye baragabutse nkabona umuntu nta kintu yahindutseho ibingibi ntibibamariye iki ibiba barimo ni ibiki koko ijambo nge narasomye ijambo rero ijambo ndaryuba ntushobora guhinyura Bibiliya ngo nkwemere nta no gushobora guhinyura Korowani ngo nkwemere sinakwemerera kuko ni ibitabo nzi neza ko bitunze amagambo y'ubutunze amagambo y'ubwenge kubashaka guhinduka ariko kunza naho ngo abani bo moya umutima wawe ni utuma ukurikiza bwa butumwa bwiza bwanditse muri bya bitabo ukabikorera akazi hari n'ababikora batarana bisomye batabizi ko bazi ko kugira neza ari byiza ibi biri kuba ni ikimenyetso cyerekana ko nta mukozi w'Imana wakagombye kwicara mu bintu by'amashyaka ya FPR cyangwa amashyaka ya politike adafite umurongo wo kurengera bene igihugu hari abapasiteri bahembwa na leta hari amafaranga leta ishyira mu makanisa kwa ngo abapasiteri n'ayo madini bafashe leta kubungabunga kugara imitima y'abantu abantu bumve ko kugira nabi atari byiza ibyo barabihemberwa none mwebwe barabahembera kugira ngo mugirire nabi abene gihugu bawumini banyu ukambwira ngo nemera ngo bakurambere umuntu utemera bakurambere menye ko yanapfuye tekereza wowe pastor iso na sogokuru wawe abuzukuru bawe igihe bazaba babita bazimu bita umuzi wabo aho bakomotse ko ni abazimu ni ibidayimoni ntabwo nshobora kwita Masiya cyangwa Kobora cyangwa Nzinya Kidali ntabwo nshobora kubita ibizimu nibo bari muri nge jyewe uburemangingo nibo bwaturutse sinshobora kwita Masiya n'umunsi n'umwe ngo ni umuzimu Kobora sinshobora Nzinya sinshobora oba Kidale n'abandi sinshobora kwita rutine yawe ngo ni umuzimu n'aba dayimoni ntabwo uzi ko ari wowe uri kuza nk'uko wafata umusenyi umucanga urimo amabuye n'ibiki n'ibiki uko ugenda uyunguruza nimero ntoya ntoya turiya two hasi turamuze ngo abiriya ibuye ngo ni intoza ngo ntacyo bivuze niko tumeze tugenda turondoka dukurikirana kubona ushobora kwita umusingi wawe ubwo na Adamu ni umuzimu ntabwo akavuze Adamu nibo bamera ko Adamu ari bo wa mbere bikaza bikakugeraho na Adamu ni umuzimu niyo mbabwira ngo ubujiji buri mu madini nibwo butworetse abazungu barabwenda ibintu mukabyemera ikiza kwemera ko abakurambere bawe araberanda ntiwakwemera umuzimu Mariya w'icyo gihe twumva w'icyo gihe ba Mariya na ba Yosefu abatagatifu ubona aka kanya ari imbere wagagumye gutekereza ukabaza so na sogokuru wawe ngo ni umuzimu ntutemera abakurambere hiture ureka n'Imana niyo ya mbere ibintu bimbabaza ari imitekerereze y'abantu numva biranyobeye ntibaza abantu ibyo barimo ntibaza filozofiya bize bikanyobera ndahamya neza ko ejo mu makanisa mu isabato n'uyu munsi aho iwanyu ndahamya neza ko mugomba kuvuga ku karengane kari hariya ndahamya neza ku jumapili kwa Mungu ko akarengane k'abaturage bahohoterwa
aba pastor nawo abantuze nawo hariya nabarevera nabake bagomba kwivugaho harya hari umurongo uvuga ngo ni musanga amategeko nibyagize gute nibyahanuwe niba tavuga ibijyanye n'iri jambo nta museke uzabatambikira umurava ngo ntago niga ngo tsimfata niba utavuze ku mategeko y'urukundo ibindi biri kuvuga nibiki ubwo murajya ho oh simbizi ho rekada ntabwo ngiye kujya kure ndabona hano hanacyushye niyo mpamvu nanze kwambara ya makoti urako indugumba yandenze hari nibyo mvuga bamwe ko ngese ni nguriya ni bice avuga muranyihanganira kubera ko nta rumingira muranyihanganira ariko icyo nayishatse kuvuga ni bice nuko twanze ko ubuyobozi n'amadini biducubika iki ubwonko tugomba gutekereza nk'abantu kuko igihe tuzagurana aha barengana bari abarenganye bakahaje niyo bazumva ubwo buremere bw'ibyo bintu kandi ibyo bintu biri kuza tuzaba tuzaswapinga aba bamwe tubari imbere abandi bajye hari ndumva rero nta kindi kintu narenzaho kuri ibi ngibi kubera ko icyari kinzanye kwa rukuvuga ngo ese koko tugume mu madini atuyobora umuntu w'injiji umuntu w'umugome akujya imbere ngo hari ijambo ry'Imana ari kukubwira byanditse mu Kinyarwanda ari kwisomera mu Giswahili ari kwisomera mu Gifaransa ari kwisomera kandi unako umuntu koko izo mbuto ntaza afite ugata umwanya wawe ukabona ibindi bari gukora reka ndekera aho ngaho kandi mbasezeze ka karimbo kama ko nundi kagira ati abapagasi abakozi b'Imana twababuri irengero turabona abapagasi bakorera iki umuntu umwe ubwo rero mbifurije amahoro y'Imana kandi mbifurije kwibohora kugira ngo ifunguro ryanyu ntiribe meranje agahinda biri mu yindirimbo ngaho tega amatwi ubundi tuzongera Imana nishoboza ejo tuzongera tuganire ikindi nayo nibagiwe nuko nababwiye mu minsi yashize shene yanjye nabonye ko hari mu tuntu turi kugenda tuza ndabandi reruka mbe nubatse ikindi kintu nta munsi numwe nzaza mbabwire ngo kora subscribe ngo ibiki n'ibiki cyo mbasaba ni ugusaranganya waba ubishimye ugakora subscribe ntabwo ari ngombwa igikuru ko usaranganya ubutumwa bukagera he bukagera ku bantu bushinzwe kugeraho saranganya inkuru utayikunze ntuyikunde uyikunze ugaragarishe icyo kimenyetso ushaka gukora subscribe niho kwiyandikisha kuri urwo ushaka kwiyandikisha kuri urubuga rw'amako okay utabigomba naho igikuru nuko wabyumvise kandi ugasaranganya nicyo nshyira imbere naho ibindi byo nibisanzwe ngaho rero sigare naka karimbo nyine ngo abapagasi niko nakise abapagasi ubundi tuzongera nahejo I'm going to go to the hospital.